Hari ukuntu ubona amafoto atangaje cyangwa se y'inyamaswa runaka cyangwa se y'abantu runaka, hariho n'amagambo, ukabona biratangaje, ukibaza uburyo wabikora. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ushobora kubikora ukoresheje ChatGPT. Urayifungura, niba utayifite urayidownloadinga kuri App Store cyangwa se Play Store, noneho ushobora gutangira wowe uyibwira ikintu ushaka ko yagukorera. Tuvuge urugero, wenda tubanze tuyandikire, tugiye kuyibwira ati tugiye gushaka ikintu gitangaje tuyibwira iri budukorere. Wenda tugiye kuvuga ati duhe ifoto y'inkoko wenda iri muri biro, iri gukoresha inama yenda izindi nkoko ngenzi zazo. Wenda reka urabyandikira: ese wankorera ifoto y'inkoko, yenda tuvuge ko ari isake, wenda isake iri mu biro iri gukoresha inama izindi nkoko, ubundi twohereze turebe icyo igiye kutubwira. Ishobora kuba yadusaba ibindi bisobanuro cyangwa se ikaba yatangira gukora ifoto. Ngira ngo muri kubibona ko itangiye kuyikora, baratubwiye ngo processing image. Lot of people are creating image right now, so this may take a bit. Will notify you when your image is ready. Hano batubwiye ko abantu benshi bari gukoresha ChatGPT, ariko birafata umwanya, ariko turategereza akanya gatoya kugira ngo tubone iyi foto yacu. Ibi bikunze gukoreshwa cyane mu kuzamura social media zitandukanye, by'umwihariko nka Facebook, Instagram ndetse na TikTok, kuko abantu bakora ifoto ukabona iratangaje, bakaba bashyiraho amagambo runaka, ukibaza uburyo rero bikorwa. Niyo mpamvu nkoze ino video ngo mbikwereke. Ngira ngo muri kubona ko ifoto yacu bari kuyitunganya, dore ngiyi, ngira ngo muri kubibona. Muraza gutegereza mbere ku buryo ushobora kuyigeza muri gallery yawe. Ngira ngo muri kubona ko irimo gukorwa, turategereza. Ushobora no kuyibwira ikindi kintu ushaka yenda cyangwa se indi foto ushaka ko igukorera itangaje, irabikora. Turategereza ubundi banze iyidukorere, kuko abantu benshi baba bari kuyikoresha, niyo mpamvu bitihuta, ariko ifoto yacu iri gutunganywa. Ndabereka uburyo ushobora no kuba wageza muri gallery yawe ukanayidownloadinga, nta nubwo bisaba umwanya munini, murihangana utegereze. Ok, hano ndabona baduhaye notification, batubwiye ngo ifoto y'inkoko y'isake, your image is ready to review. Hano turategereza. Ok, ngira ngo mwabibonye ko yamaze kuyiduha. Bahita baguha notification bakubwira ko bamaze kuyitunganya. Dore ngiyi, ngira ngo muri kuyibona ko yamaze kutugeraho. Kugira ngo uyidownloadinge rero, uraza ukayikandaho gutya, ubundi ugategereza, warangiza ugahita uza hano handitse ngo save, hano natunze agaflèche, ugahita ukanda kuri save, bikiloadinga, ugategereza, kuvuga ngo image downloaded. Hano ni ukuvuga ngo nituza muri gallery yacu, turaza guhita tuyisangamo. Dore ngiyi yamaze kugeramo. Niko rero bikorwa, ushobora kuyibwira ikagukorera ikindi kintu runaka gitandukanye cyangwa se gitangaje, bitewe n'uko ubishaka n'icyo ushaka kugikoresha. Rero twari muri video, nizeye ko wakoze subscribe, ugafungura n'inzogera kugira ngo utazajya ucikwa na video nziza tukugezaho.